الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا مصطفى محمد صلوات الله والسلام عليه. turacyakomeza kurebera hamwe ingaruka z'ibyaha kugira ngo dufatiye ya mbere kubyirinda. aho Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi amaze kutugaragariza ko ibyaha bishobora kuba impamvu yuko utakaza amwe mu mahirwe y'ubuzima bwawe, haba mu buzima nk'ubuzima bw'umubiri cyangwa se mu byo wifuza kugeraho. aho ituzaniye hadithi y'umwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iboneka mu gitabo cya Musnad Ahmad, inna al-abda la yuhram rizqan bi dhanbi yusibuhu, mukuru mugaragu ashobora kuzwa amahirwe ya riziki bitewe n'icyaha yakoze. arangije akurikizaho indi ngaruka ya gatatu, aho yagize ati wa minha wahshatun yajiduha al-aasi fi qalbihi baynahu wa bayna rabbihi wa bayna Allah, harimo nuko umugaragu ukosereza Allah subhanahu wa ta'ala umunyabyaha yumva muri we adatuje, yumva adashaka kwegera Allah subhanahu wa ta'ala. kwegera Allah su kutegera Allah gusa, ahubwo Qur'ani ahisomwa kumva udashaka kuhicara, avugirwa inyigisho kumva udashaka kuzumva, wafungura telefone yawe aho kugira ngo wumve ibyakubera impamvu yo kugira ngo uzagere kwa Allah subhanahu wa ta'ala akwishimiye, kumva umutima wawe urashaka kugana ku miziki n'ibindi byose. ariho Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi yagize ati iyi wahsha iki wumva mu mutima wawe kikubuza kigukumira kumva unezerewe uri kumwe na Allah subhanahu wa ta'ala, la tuwazinuha wala tuqarinuha liladhatin asla, kuri wa wundi wari usanzwe aryoherwa no gusoma Qur'ani no kumva inyigisho, wa munezero yumva muri we iyo ari kumwe na Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo wawugeranya n'umunezero yumva iyo akosereje Allah subhanahu wa ta'ala, iyo akoze ibyaha ntabwo wawugereranya niraha umuntu yumva wali iyadu billah asambana cyangwa se aryukuri cyangwa se aryinyama za mugenzi we anegura mugenzi we, naho bihuriye mukuri abemera mana babana na Allah subhanahu wa ta'ala baba mu bya Allah subhanahu wa ta'ala, uburyohe bumva mu mitima yabo n'uburyohe buhambaye. ariho yakomeje agira ati walau ijtama'at lahu lazzat ad-dunya bi asriha lam tafi bi tilka al-wahshah, kabone niyo wafata uburyohe bwose abantu bumva iyo bari mu byaha ntabwo ushobora kuba wabunganyisha n'icyo kintu umuntu yumva iyo yakoze icyaha iyo arimo atera umugongo amategeko y'Iteka Allah subhanahu wa ta'ala. ndakeka twese twiyizi mu mitima yacu y'umuntu yakoze icyaha uburyo aba yiyumva, cyane kuri babandi batamenyere gukora ibyaha cyangwa se batagize ibyaha nk'umuco karande muri bo. ariho yakomeje atubwira ati Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi wa hadha amrun la yuhissu bihi illa man fi qalbi haya, ibi ntawabyumvuretse wa wundi n'ubundi warusanzwe muri we afite ubuzima, ubuzima bwo kubana na Allah subhanahu wa ta'ala. naho wamal juruhin bimayitin ilamun, naho wa wundi n'ubundi wamaze gupfa umutima n'ubundi igisebe ku mupfu ntawabare, igisebe ku mupfu ntawabare n'ubundi wamaze gupfa umutima kuba yakora icyaha akiyongeza ikindi kuba ataryoherwa na Qur'ani aba yumva ari ibisanzwe. ariko mukuri
wawundoro usanzwe aryoherwa n'amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Uwo njeje ubuzima iyo ubuzima n'uburyohe abutakaje yumva muri we adatuje. Agakomeza tubwira ati falau lam tutrak الذنوب إلا حذرا من وقوع تلك الوحشة. إبيو تمازي كومفا أكو كوري ميري رغمون يومفا إيو أتيو مغونغ ما أما غامبو أتيو مغونغ الله سبحانه وتعالى أبغو كوري ميري رغمون يومفا يو بيزا كوالي نزو نغارو كوسو مونا جيرام وكوري چاها لكان العاقن حاليا بتركها byari kuba umunyabwenge yari gufata ya mbere kureka ibyaha kubera ko birababaza kuba rusanzwe ryoherwa na Qur'ani wakora ibyaha bikaye impamvu yuko ya Qur'ani tongera kuryoherwa nayo waryoherwaga n'ingisho za Allah subhanahu wa ta'ala wakora ibyaha ukumva muri wowe utanezerewe uwabonjeje ubwo buzima ntabwo abayifuza ko ibyo bintu byamubaho. Umwe mu bagabo yavuze ikibazo afite cyo kuba yumva ataryoherwa n'amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Baramubwira ati idha kunta qad au hashatka adh-dhunub fad'aha idha shi'ta wasta'nis. Niba ibyaha byo bituma utaryoherwa n'amagambo ya Allah, niba ibyaha byo bituma utaryoherwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukabura umunezero muri wowe فدعها بيركي urebe ko wakongera kubaho uryoherwa ufite umunezero muri we. وليس على القلب امر من وحشه الذنوب على الذنب فالله المستعان. مكوري nta kintu kibiha nta kintu umva gisharira ku mutima nk'uko umuntu yakwivura guta mu byaha yarasanzwe afite ubuzima bwo kubana n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Icya kane mu ngaruka ibyaha biduteza mu mitima yacu alwahshat allati tahsul baynahu wa bayna an-nas. Noneho habayeho kuba muri wowe kubana na Allah subhanahu wa ta'ala wumva utanezere wumva utishimye. Ingaruka ya kane nuko biguteza no kumva hagati yawe n'abantu beza abantu bagandukira Imana abantu bafite imitima ituje wumva utakwicarana nabo wumva utabashaka. Urumva kugeza ubwo umuntu ariho yavuze ati wala siyama ahlul khair minhum, cyane cyane abantu bakora ibyiza yani alwahsha ubwigunge wumva muri wowe wumva udashaka kugandukira no kwegera Allah subhanahu wa ta'ala bugeraho aribyo turebe hangamwe n'izi ngaruka kuri ingaruka ya kane bugeraho no ku bantu beza ukumva udashaka kwicara nabo. Kandi sinzi kwicara n'abantu beza abantu bavuga ingisho za Allah subhanahu wa ta'ala abantu bambaza Imana abantu bafite imitima myiza mukuri kwicara nabo niraha muri ndiraha. Fa innahu yajidu wahshat baynahu wa baynahu wa kullama qawiyat tilka alwahsha ba'da minhum wa min majalisihim. Uko ibyaha umuntu arushaho kubikora ku bwinshi ni nako arushaho kumva ubwigunge no kumva atakwegera abantu beza atakwegera abantu bagandukira Imana abantu bavuga amagambo meza abantu bafite imitima myiza abantu bamugira inama abantu batari bisuma abantu batari abajura abantu batari abanyamiziki abantu batari babandi birwa muri za birthday n'ibindi byose. Yari uko umuntu akora ibyaha niko yumva atakwicara n'abantu niko yumva ubwigunge niko yumva adashaka kubegera. Icyo gihe rero nta kindi bimuviramo haruma barakatil intifa'u bihi. Allah subhanahu wa ta'ala amwima umugisha kamimwa n'amahirwe yo kunguka kuri abo bantu wa qarba min hizbi shaytan, ahubwo
agahura n'ikigeragezo cyo kubana cyo kubana n'agatsiko ka satani izuba shaitan kumva yakwibana n'abantu bakubita imiziki n'abantu baryosa mu buzima yumva ari bo bana agomba kubana naho wabiqadiri mabu'ida min hizbi rrahman uko ugenda ukora ibyaha niko bigenda bigushyira kuri abantu beza n'agatsiko ka Allah subhanahu wa ta'ala agakomeza atubwira ati qala ba'du salaf bamwe mu bantu banjirije bakunda kuvuga bati inni la'asi Allah iyo nkushereje Allah subhanahu wa ta'ala iyo nkoze ibyaha ingaruka z'ibyaha mzibona no mu kigenderwaho cyanjye nkazibona no ku mugore wanjye mu muryango wanjye umwana akwigira ikinani ukabona nta kikubaha haragusuzugura namu birashoboka gukora ibyaha umwana yari yakubahaga umwana yakumviraga ukabona aguhindutseho nta kikumvira maskini ya Mungu ushobora kurara cyangwa se ushobora kujya mu byo gutereta ushobora kujya mu busambanyi wal iyadhu billah Allah subhanahu wa ta'ala biturinde ushobora gucata inka n'umugore utari uwawe ushobora kurya umutungo utari uwawe ukabona umwana uko yakubahaga ntabwo ariko kikubaha ukabona umugore uko yakubahaga ntabwo ariko kikubaha ukabona umugore aguhagaze hejuru ariko bite kumbona nkaho uri umwana wali iyadhu billah Allah subhanahu wa ta'ala abiturinde kubera ko ibyaha bitera intimba ku mutima icya gatanu cyangwa se ingaruka ya gatanu Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi yatuzanyire aravuga ati ta'siru umurihi alayhi ibye umunyabyaha uko umuntu akoze ibyaha niko nibyo yifuza kugeraho bimuremerera niba yigaga kwiga kugira ngo ibintu bijye mu mutwe biramuvuna niba yakoraga business abona ngaho revenue ngaho abakozi be kugenda nta neguza cyangwa se umukozi kunenirana gukora amanyanga menshi mu kazi kubera iki kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala nkuko Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi abitubwira wa hadha kama anna man ittaqa Allah ja'ala lahu min amrihi yusra nkuko Allah wa wundi umugandukira afata ibye akabyorosha ni nkuko rero na wa wundi ujya kure yo kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala aremereza ibintu bye ariko ibi ni ibintu ubona mu ntangiriro iyo utangiye ibyaha ariko ibyaha bimaze kuba byinshi ubona ari ibisanzwe ubona ubuzima bwawe n'ubw'abandi naho bitaniye kubera ko Imana iratubwira iti waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra wa wundu zatinya akagandukira amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah afata ibye akabyoroshya Allah afata ibye akabyoroshya ibi nibutsa ko hari n'igihe ibyawe bishobora koroha uri umunyabyaha ugakeka ko Allah subhanahu wa ta'ala ari amahirwe ari maguha kandi mukura ari umwako nk'uko yabitubwiye muri Qur'an agira ati falamma nasu ma dhukiru bihi ngo bamaze kwirengagiza inyigisho zacu bamaze kwirengagiza Qur'ani twabafungure imiryango ya buri kintu icyo ari cyo cyose umuntu ashobora kuba mu buzima bwe akiri umuyisilamu ibintu bitaragenda yamara kurutadi amaze kuva mu buyisilamu yadu billah Allah abiturinde akabona ibyubahiro akagira imyanya mu gihugu agacuruza bikagenda nibyo rero Qur'ani tubwira iti falamma nasu ma dhukiru bihi bamaze kwirengagiza Qur'ani bamaze gutera umugongo inyisho zacu bamaze kwivuruguta mu byaha twabafunga imiryango ya buri kintu barakora ibintu bicamo hatta idha farihu bima utu ngo bamaze kunyurwa noneho nibyo twabahaye bamaze kunyurwa nubwo buzima barimo tuza kubafata miri dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha kureba kure mu buzima tubamo bwa buri munsi kandi akaduha kumwumva no kumwumvira katurinda alwahshati dhunub katurinda kuremererwa n'ibyaha tugira so Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yatwishimira namwe akabishimira.